pod. Twagiye. Ite ku ruhu rwawe. Ita ku musatsi wawe. Isige. Naga parfait niba ugakunze ugashyireho. Nuburi muri relationship umukunzi wawe ntaga zagira isoni zo kwitwa umukunzi wawe. Niba munari kumwe haraho mwagiye azaba ari proud yawe. Ingingo ya mbere mu kwitaho burya no kuje no ukoresha ibyo ufite kandi ukagaragara neza. Ukora ibyazi ntasiga. Aya. Eh. Uhinga mukwe ntasiga. Uhinga mukwe ntasiga. Ntavuga ngo ngukore ibyazi. Ajugunya. Nganya hetsi. Eh. Ko uvuga ra? Ajugunya hetsi. Hi guys, hi Rwanda. Mumeze mute, mumeze mute. We back again, your people, your lovely people. Ni Mr. Ruganze na Miss Ruganze. Muraho. Muraho. Murakomeye. Muraho neza. Nge ndi muhire, psychologist. Muraho. Nge ndi fiet. Poet. Domusis. Yitwa Miss Ruganze. Guys, tuhaye ikaze nanone mu kiganiro cyacu Ruganze TV show. Ni ikiganiro turebera hamwe ibintu bijye bitandukanye bijyanye n'urukundo, tukaganira, tugasasa inzobe, tukisanzura. Ntago ibyo tubabwira ari uko turi hejuru cyane mu bumenyi bwabyo. Yego, nibyo dufiteho amakuru, ariko nanone ni mwe muzi byinshi, ni nayo mpamvu tuvuga bike mukumva byinshi, cyane ko mwebwe rimwe na rimwe hari ababa bari babirimo ibyo tuvuga, hari ababibaye. Ya baravuga ngo hey umwana z'ubwenge bamusiga yinogereza. Okay, ntago yinogereza rwo tuvuga bike. Yes, ari kugahuza na bya bindiwe waruzi. Yep. Ugata ugata wumva ikintu nyine gifatika. Amataka byara amavuta. Yeah. Yeah. So niyo ntego nyamukuru ubundi y'iki kiganiro. Birashoboka ko twavuga ibintu byinshi byinshi ariko ntago ari ngombwa cyane, cyane ku byo tuvuga nyine mu mwe mu bamubibayemo. Tuvuga bike hanyuma namwe mukabihuza na bwa buzima bwanyu, ni nacyo gikuru cyane. So twagarutse rero mu kiganiro cyacu Ruganze, ndi kumwe na Fiete nkuko twabibabwiye. Tukaba rero twicariye ku gasima. Ugasima. Ayita kugasima. Donc gahunda ni ugukora subscribe tukagura umuryango, ibintu bikarushaho kugenda neza. Iyi ni M250 TV, tubagezaho n'ibindi biganiro bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, aho tugenda nabwo tuganira ku bintu bigiye bitandukanye byibanda ku buzima bwo mu mutwe, kugira ngo dukomeze dusigasire amagara yacu, tunabaho neza, tunabana n'abacu neza. Hanyuma rero Fiete. None se umutima uratera neza? Ni nakubajije ariko ntabwo wansubije. Umutima uri gutera neza cyane. Yabo tudakurikiza iki kiganiro mu minota mike nkabona uragusimbutse. No kumaking ashobora ko ibintu byose bitunganye, nge ndumva meze neza. Naye ndi kumva meze neza cyane. Tunizere ko abakunzi bacu nabo bameze neza, gusa exception bibaho ko ubuzima bujya bwanga. Aho biri kwanga natwaze yihangana komere. Nagaruka bizahora, ejo bizaba bimeze neza. Niba uri kudukurikira urwaye, pole, urwara ubukira. Niba uri kudukurikira ufite struggle cyangwa se uri gushwana n'umukunzi wawe, ihangane mubiganireho, biragenda neza. Kandi nibikomeza kwanga, aho hariho nimero uduhamagare tugukorere terapi. Yes, yes, that's good, that's good. Ubuzima ni gatebe gatoki, icyo tumaze kukimenyera nk'abanyarwanda. Ejo biba bimeze nabi, ejo bundi bikamera neza. Mbese nyine ni urugamba buri muntu wese aba agomba kurwana, ashize amanga, facing ikibazo bifasha umuntu kugira imbaraga zo kuba yahangana nacyo, akaba yamera neza cyangwa se agakomeza kunguka ubumenyi bwinshi. Ko experience buriya nikivuze. Yeah, of course. Experience nikivuze mu buzima. Burya hari impamvu ujya kwaka akazi bakubwira ngo ugomba kuba umaze imyaka itatu. Yego. Iyo waciye mu bintu ubuze uburyo bimeze, uzi ingorane yabyo, ibisubizo, ibintu byinshi byose, ugasanga rero bishobora kumera neza cyane. Hanyuma rero bakunzi bacu. Ukora ibyazi. Ntasiga. Aya. Eh. Uhinga mukwe ntasiga. Uhinga mukwe ntasiga. Ntavuga ngo ngukore ibyazi. Ajugunya. Nganya hetsi. Eh. Ko uvuga ra? Ajugunya hetsi.
byo kuvuga ngo kujugunya bije kuba bizanywe natwe nyine sinzi niba ari ukugira ngo tuyobye imvugo zisanzwe cyangwa wenda iyindi ariko zigezweho ni muri ubwo buryo nyine. Yes guys, niba umaze imyaka itatu mu kazi runaka nujya kugakora ha kane ho wamaze kuba metre ntabwo barushya bari kukubwira kora gutya kora gutya, bari ibintu usanzwemo warabimenyereye. Yes guys, karakanyuzemo rero, reka twinjire mu ngingo yacu y'uno munsi kugira ngo tuganireho gatoya. Tugiye kuganira ku kintu bita kwitaho, kwitaho mu rukundo, self care. Tuganira byinshi, tuganira buryo ki mushobora kwita ku bakunzi banyu, tuganira ku buryo mushobora kwitwara mu rukundo, tugana bagamizi muhora nazo mu rukundo. Ariko nanone burya kuko umuntu yitaho ku giti cye burya na couple muri rusange mwa mugomba kwita cyane, nibyo bya mbere ahubwo ntabwo wakwita kuri runaka aho utari iheraho, burya ujya gutera uburezi arabwibanza kandi ngo ijya kurisha ihera ku rugo. Yes, ijya kurisha ihera ku rugo. So rero nk'abakundana kwitaho ni iki? Self care ni ikintu cy'ingenzi buri ni ikintu cy'ingenzi nubwo hataba ari no muri relationship. Yego, daily life ni ibintu biba ni necessary kandi ni ngombwa. Sinzi niba ni inshingano za buri muntu. Nibyo kwitaho buriya impamvu biba bikenewe, icya mbere cyo ni bitanga ubuzima bwiza. Yego, bitanga ubuzima bwiza. Icya kabiri nk'abakundana burya bajya bavuga ngo hari couple zikundana muri fiancée ko bamara kubana basanga umugore ntakitaho, basanga umugabo ntakitaho, nyine bigatangira kubihira umwe muri bo. Na byo ntabwo bari byiza. Akabona uko yagukunze mbere ntago ari kumeze, warahindutse. Wari umuntu ukunda kwitaho, kwambara neza, atari nuko wabuze imyenda, ukitaho, ugakora isuku, ugakora siporo. Ugasanga umuntu muri fiancée yakoraga siporo akaba ari kwitaye, kuko yamara gushaka cyangwa se gushaka cyangwa se gushakana n'umuntu bakundana akahita ahinduka, donc size igahinduka yida ikaba nini cyangwa ikaba no, ariko bitari bunyure umuntu we bakundana. Ugasanga rero umwe muri mwe ntabyakiriye neza. That's why tuzanye ino ngingo kugira ngo nayo tuyibukiranyeho, burya nk'abantu bakundana ikintu cyo kwitaho ni ikintu cy'ingenzi cyane. Mu kiganiro Ruganze ntabwo akantu ko kwitaho twagasiga. Ntabwo twagasiga. Ni gute ni ibiki umukobwa cyangwa se igitsina gore kiba gikwiriye gukora mu kintu cyitwa self care, yaba mbere y'urukundo, yaba banamaze no kubana? Nanjye ndaza gusangiza ku gice cy'igitsina gabo cyangwa se ku bagabo n'abasore, ni iki baba bakwiye gukora muri mu rugendo rwo kwitaho mu rukundo rwawe. First, yite ukaraba use neza. Ikindi, gerageza wisiga utuvuta duhumura wowe mukobwa. Wisiga utuvuta duhumura. Niba ukundana n'aga perfume nako ushobora kukagura ugatereho. Ku buryo niba ari na cya gihe ufite umukunzi ndetse niba utaragira uwo muntu mukundana, hari abantu benshi baza kwa approachinga kuko usa neza. Sure. Nyine ufite akaoderi keza babona nyine utabatera isoni. Icya kabiri, niba uri muri relationship ukaba usa neza, wiyitaho, ushoboye navuze ku mubiri wawe uvuga ku nyine no kuwusiga birimo umusatsi wawe ukoreho rya kera nge ni na naka na trele nta bintu byinshi ushyiramo kandi urabona ko ari mwiza. Bivuze ngo kwitaho nta nubwo bihenda. Ntabwo bihenda, ntabwo bihenda. Ita ku ruhu rwawe, ita ku musatsi wawe, isige n'aga parfum niba ugakunze ugashyireho. Nuba uri muri relationship umukunzi wawe ntago azagira isoni zo kwitwa umukunzi wawe. Niba munari kumwe hari aho mwagiye azaba ari proud yawe. Akantu nakwibutsa mu mutwe n'imbere kwiyitaho mu mutwe, hindura imitekerereze. Nk'umuntu ukurikirana ikiganiro Ruganze ni kimwe n'umuntu udakurikirana ikiganiro Ruganze. Si urugero rwiza, urugero rwiza cyane, icyo turagihuje.
burya gusirimuka kwa mbere burya ni mu mutwe cyane ukamenye ko ugomba kwitwara igihe uri kumwe n'umukunzi wawe ibyo byose uvuze utafite mu mutwe mindset utihuguye utabayeho icyo bita personal development byagora ibyo ni byo nahereyeho kuko akenshi kandi sina kenshi ni ibintu bisanzwe abantu barebera kuri ibintu bigaragara nyuma y'ibyo urwo rukundo rujye mumenya ngo se uragana hehe bimari iki kuba ndi muri no relationship kugira ngo nuhuriramo na stress n'ibikubabaza uzabyihanganye kuzi aho urukuganisha kandi heza nawe wishimye ushaka kugera eh nkwibutsa kandi kantu donc size mi terere n'imimerere mikomerere ubwo turazanamo na sport gukora sport nako ntiwari wakavuze kandi nakantu gafasha ndakwibukije urakoze ita ku mubiri wawe nyine ubumeze fresh buri fit niba unanutse ariko ubukomeye niba unabyibushye ariko ubumeze nyine neza tu shaka no kuba abyibushye ashaka kunanuka ariko unabyibushye ashaka kunanuka wakora sport cyangwa unanutse ushaka kubyibuha wajye wajya n'indimu cyangwa ukagabanya n'ibyo kurya wenda ushaka kubyibuha wakongera ingano y'ibyo waryaga ukagira peti tuzabashakira udu tips two kujya kuri tai gusa ikintu nyamukuru whatever you can eat ntabwo imirire cyangwa se kuvuga ngo wenda ngo wari ibi nibi burya ikintu cya mbere banza wakire uburiwe ugabanya stress akira uburiwe kuko waba uri utuye i Kigali waba utuye i Huye waba utuye i Rusizi waba utuye ahariho hose ushobora kwitaho mu miterere yawe mu bushobozi bwawe ni ibintu bishoboka cyane ubwo nanjye nahise ngiye kugufatiraho buriya hari abumvishe navuze ngo mbisige ngo tuvuta ngo twiza nyine bigendana n'ubushobozi yego urumva harimo no kwimenya kwisobanukirwa nuko imenye wisobanukirwe umenye uriwe nuko ugomba kubyitwaramo kandi unabyakire kuba wisiga moviti hari ubwo uyisiga nyine atari ukuyishimiye ahubwo ari nyine ni kureshya yego mu bushobozi umuntu bwa ari bwo bwose yaba afite kwitaho birashoboka mu bushobozi bwa ari bwo bwose ufite wakwitaho kandi ugasa neza yeah sure no kuvuga ngo tudanatinze kubyukoresha kugira ngo uyiteho futa uyisiga imyambaro wambara ingingo ya mbere mu kwitaho burya no ukoresha ibyo ufite kandi ukagaragara neza kugaragara neza twabishyize mu bice bibiri hari igice kigaragarira abantu kaba ni gice kitagaragarira abantu yego mu gice kitagaragarira abantu burya imitekerereze yawe mindset yawe uburyo wita kuri rwa rukundo uburyo wita ku bitekerezo byawe uburyo wita ku mibereho yawe uburyo wita ku buzima bwawe muri rusange ni ibintu bishobora kugufasha kugaragaza nyine koko wiyitaho hanyuma imitekerereze yawe niyo mentalite twabonye niyiguha kwita gukora ibyo bintu noneho bigaragarira abantu uzavuti nkeneye kujya kuri size kugira ngo ngaragare neza iyo ariyo yose ushaka ushaka kunanuka ushaka ushaka kubyibuha ushaka ushaka kuba mwayen ikindi kwitaho burya ushaka no kubutabiza ukiyungura ubumenyi ukaza mu biganiro nk'ibi n'abandi bakora ibiganiro bijyanye n'uburyo bwo kwitaho bakoresha ibiganiro bijyanye no gukora amasiporo bakora ibiganiro bijyanye n'imirire hari abakora ibiganiro bijyanye nibyo kwambara fashion ukaba wakora rwose ibintu bijyanye n'ubuzima ubayemo bitakugoye waba uri umuntu winjiza igihumbi ku munsi waba uri umuntu winjiza ibihumbi bitanu waba uri umuntu winjiza ibihumbi ijana ku munsi whatever life ubayemo ushobora kwitaho cya mbere ni uko tubibukije ko kwitaho burya nabyo ni ibintu bifasha urukundo kuganza kandi no kwakira uwuriwe yes no kwakira uwuriwe urumva rero adusangije ku bakobwa ariko akenshi turanabihuje kwiyitaho burya uhera ku mirire imibereho yindi gusinzira neza burya nako ni ukwiyitaho kubera ko nudasinzira neza uzajya uhora uri stress ubure n'umwanya wo kwita kuri sheri cyangwa se wo kuganira n'umukobwa ni ku mpande zombi ibintu byinshi murabihuje
ngira ngo ibyinshi birahujwe mu mirire, gukora siporo, gusinzira neza, gusoma ibitabo, kwingura ubumenyi, ibyo byose ni ibintu muba mukeneye gukora nka couple. Kandi iyo mubikorera hamwe burya birafasha cyane. Yaba ari byiza cyane. Mukajyana muri siporo, gym cyangwa se muka jogging, muhanda, mugakorana ibintu bigiye bitandukanye, birushaho kuba byiza cyane. Mugasangira amafunguro, sangira dinner, mugasangira breakfast, mushobora kuba mwaratangiye kubana cyangwa se mutarabana, byose biba bigishoboka uko nguko mugenda musunika iminsi mwubaka urukundo. Ibyo byose iyo mugenda mubikora ibintu birushaho kumera neza. Hari abavuga rero ngo wajyana n'umukunzi wawe ute muri siporo kandi mutaba muri karitsiye, birashoboka cyane. Ushobora kumuhamagara kuri fone ukamubwira ati sheri tujye muri siporo, agashyiramo tennis de siporo nawe ukayishyiramo mukagenda. Hari ubwo mudafite amayinite yo gupfusha ubusa, buri wese yumva ukunda ari kwahagira muri siporo, wenda mukavuga ati iminota 30 turatisoje, aza kumuhamagara ati sheri njye navuyeyo, wenda nawe akakubwira ati nanjye mvuyeyo, byari bimeze neza nyine. Mukaba mwese mwagiye muri siporo kubera ko mwagiye mwabivuganye, twabyise ko mwajyanye. Kuba umukunzi wawe mutaturanye ntabwo bivuze ko mutajyana muri siporo. Kuba yagiyemo nawe wayigiyemo mwajyanye. Mwajyanye, urumva ni strategy nziza, ni strategy nziza kuri ba bandi bari muri long distance relationship. Utari kumwe n'umukunzi wawe, ari kure, uri kure, nyine no kwishakamo ibisubizo. Kuko wenda hari abantu baba bakundana, wenda umwe ari kure cyangwa se ashobora kuba ari no mu bihugu bitandukanye, umwe ari nko mu Rwanda undi ari mu kindi gihugu, cyangwa se umwe ari i Kigali undi ari nk'i Huye, barakumbaranye cyane. Nubwo bitari bube byiza ko buri wese ari bwisohokane afata ibyo kurya n'ibyo kunywa batari kumwe, ariko biraruta biraruta ko buri wese ari bugume mu gahinda, ashiranye ndamukumbiye ndusohoka muragenda, buri wese ajya he yaka ibyo ashaka, niba ari ukujya no kunywa mushyireho video kuru byibuze mu minota mike muri buhamare, mwiyumve nk'aho muri kumwe. Urumva ni strategy nziza Fieta dusangije, ni ibintu byinshi mushobora gukora rwose mutanari kumwe kandi mukaba mumeze neza. Icya mbere ni uko mubihuriyeho mwese mubikunze kandi mwabihisemo. Kandi mwabihisemo. So guys, ibyo ni byo bintu twari turimo tuganiraho. Burya kwitaho ntabwo bisaba ibya mirenge, ntabwo bisaba ibintu byinshi. Icya mbere ni ukubanza kuba ubyumva, umukunzi wawe wabyumva mukabihuza, hanyuma ubundi mukitaho, mukita ku rukundo rwanyu, ibintu bikarushaho kugira kugenda neza cyane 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 cyane, sibyo? Yego. So guys, ikiganiro Ruganze TV show nakagaruka, reka dusoreze ahangaha. Iki gice twagarukagaho cyagarukaga ku bijyanye no kwitaho cyangwa se kwitanaho, burya kwitaho no kwitanaho birajyana, birajyana burya mu rukundo. So nahanyu rero mubigerageze. Take your girlfriend, your boyfriend, your wife, your husband and go. Hanyuma mwiteho, mwite ku buzima bwanyu, ibintu birusheho kumera neza cyane. Fie wakoze rero. Wakoze neza kubana nanjye. Reka n'abakunzi bacu tubashimire cyane, tunabibusa gukora subscribe kugira ngo ibyo tugenda tubategurira tubagezaho mujye muhita mubyumva tukibishyiraho. Tunabibutsa ko kandi burya gusangiza abandi nabyo ni ibintu by'ingenzi bituma turushaho kwaguka, tugakomeza kubaka urukundo rukaganza cyane. Yego, mwakoze kubana natwe kuri M250 TV. Ciao. Naho utaha turakunda cyane. Ciao ciao.